cyagezwe kabateguje yuko tuza kuba turi kumwe noturutse muri libo ikaze murakoze cyane kuduha ikaze byuza ariko noneho tongiye turakwakiriye nanone yego murakoze ikaze rero muri morning live uratubwira amazina yawe ku bantu baba badukurikiye nk'ubu bataguhera kumushize ndetse na debate namuvuyemo yego murakoze nitwa Ngarukiye Jacques abandu umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyaha bimunga ubukungu harimo ruswa no kunyereza umutungo ngira ngo nubwiruka hangaha twabiganiriyeho ku buryo burambuye ariko uyu munsi ntabwo tugiye kureba ku bijyanye na ruswa cyangwa se no kunyereza umutungo ahubwo tugiye kureba kwirinda icyaha cyo guhindura cyangwa se kwigana amafaranga warangiza ukanayakwirakwiza yego nicyo kiganiro tugiye kuganira uyu munsi kugira ngo abantu bumve basobanukirwe bamenye icyo cyaha gikorwa gite umuntu yakirinda ate ese abagikora bo bahanwa bate gurutse neza rero tugiye no guhera ubundi ni keshi tubona umuntu ngo bamufashe afite amafaranga ya migana no amafaranga y'amahimbano cyangwa se ukanamufata agiye neza kuyakorangira ngo ikese iheruka yavuba hanga hano uyu munsi rafatanye imashini n'impapuro agiye guprintinga ryo cyo nikibura gusa umwana w'imyaka 18 nimba ntibeshye ubundi icyaha cyo kwigana amafaranga ni cyaha giteye gute ni cyaha gikorwa gute ubundi nkuko tubizi amafaranga burya nadufasha mu buzima bwa buri munsi kuko ntekereza ko aho isi igeze cyangwa se mu mibereho yacu ya buri munsi buri wese akenera amafaranga usanga uhangayika wese abyuka mu gitondo agenda abagiye gushaka amafaranga ariko buriya amafaranga ntabwo akorwa n'umuntu ku giti cye nubwo yashaka ariko afite urwego afite ikigo gishinzwe kuyakora ikigo cy'igihugu kiriya twita banki nkuru y'igihugu niyo ibi bifite mu nshingano zayo noneho amafaranga agakorwa agakwirakwizwa hirya no hino mu mabanki kugira ngo umuntu wese ukeneye kubitsa kubikuza akeneye kureba ibyo yagura yahaha cyangwa se byamutunga umunsi ku wundi akoresha ya mafaranga turabizi ko tuba dufite amafaranga arimo ibiceri akaba n'inoti ibyo byose ni ibidufasha muko tworohereza kugira ngo duhahe kuko tuzi ko mbere abantu mu mibereho yabo ya kera umuntu yakeneraga umunyu cyangwa yakenera igitoki agaterura wenda ibishimbo yejeje cyangwa ibijumba akajyana ku isoko bakagurana ariko ubu usho iyo ufite amafaranga ni uburyo bworoshye uragenda wagera ku isoko ukaba watanga inoti cyangwa se igiceri cy'ijana ukagura akantu koroheje isabune iki iyo myonyo n'ibibiriti byose urumva ko ari ibintu bidufasha mu buzima bwa buri munsi kuko sintekereza ko naho turi ndavuga mu mibereho yacu ntabwo bwakwira umunsi umwe iminsi ibiri itatu umuntu wese adakoze ku mafaranga adasohoye amafaranga atishyura yishyurwa mbese nibwo buzima tubamo niyo mpamvu rero kiriya kigo gishinzwe ibyo by'amafaranga cyangwa se nk'uko twabivuze banki nkuru y'igihugu idusaba icya mbere kumenya amafaranga dukoresha yego no kuyitaho kuyitaho rero ni ukuyarinda kwangirika hari abazi ugasanga bayaciye bayanditseho bayanduje burya ni ukuyangiza kandi amafaranga urumva nayo y'igihugu ntabwo ari ay'umuntu nubwo ari abanyarwanda twe tuyakoresha ariko ntabwo ari poropati yacu aha rero tuba dusabwa kuyabika neza tukanayamenya yose kuvuga ngo iyi ni iki ni igiceri cy'ifaranga rimwe 20 50 gutyo tukamenya ziriya noti zose dukoresha hanyuma bikanadusaba noneho no kuyarindira umutekano kuko burya niba hari ikintu giteza umutekano muke niba ari uko umuntu yabivuga n'amafaranga bamwe uzarebe umuntu ashobora kuva mu giturage wenda yagurishije isambu ye afite nk'ibihumbi 500 cyangwa 800 ku mufuka iyo aje mu mujyi aba yumva ko byanze bikunze amafaranga agomba kugenda afashe aho yayabitse yego umuntu wese ubwo umutima niho umuntu agenda ari ku mutima rwose kuko bazi ngo niba yamwambura araba yagize igihombo gikomeye ariyo mpamvu burya banki dusaba ko cyangwa se beneri dusaba iyo amafaranga yabaye menshi kutagomba kuyagendana kuko usanga hirya no hino dufite ibigo
by'imari hari ama banke hari ibigo by'imari biciriritse hirya no hino birahari kugira ngo bidufashe noneho amafaranga yamaze kuba menshi utagomba kuyagenda na singombwa aho ugeze hose urabona n'ubu twagize ikoranabuhanga biratworohera ushobora kuba wayabitsa kuri telefone aho ugeze cyangwa se ukaba ufite za kadi tugendana ukaba ukaba wabikuza n'iki byose aha rero nubwo igihugu cyangwa se kiba cyarashizeho uburyo bw'amafaranga uburyo bwo kuyakoresha kikanagena yariyo kikanayasobanura kuko burya baba bara mbere y'uko amafaranga ajya hanze babanza kuyasobanura bakatwereka yariyo ntabwo amafaranga ajya hanze abantu bataramenya n'uburyo akozwemo ibiyaranga ibara ryayo byose size n'icyo byose abandi rero babandi twita abajura cyangwa se ndarusahura munduru baragenda nkuko twabibonye ubushize uburyo abantu bigana ibyangombwa naho baragenda bakigana amafaranga ibisa n'amafaranga yego kugira ngo babone uko bashukisha abantu bagakora bwa buriganya ugasanga yakoze inoti isa n'iya bitanu copy paste rwose akagenda sinzi ibyo babesha ngo bagire utumashini tuyakora ntabwo imashini ziyakora se nubwo ishobora mu Rwanda nazi hari oya hari twe tubibona ibyo tubafatana ni ibintu by'ibibati bagenda bagahondahonda bagasigaho irangi noneho yazana agasigaho irangi ry'umutuku niba ashaka gukora inoti ya bitanu yego urumva muri bya bindi bakora bo kuko ntibataba bafite ryakoranabuhanga za mashini zabugenewe gukora amafaranga aragenda agafata ibipapuro bisanzwe dukoresha iki gisanzwe rwose akagenda akakizingazinga akagikata rwose niza fata yarangiza akagifotora noneho iyo amaze kugifotora aragenda ashobora kukizingazinga cyangwa se ashobora kugihisha mu yandi akaguha yibwira ko ushobora kurangara wene ntunabimenye kuko ari amafaranga nk'uko babidusobanura cyangwa uko tuyazi ari ayamigana ntitwayita amafaranga kuko ni ibintu baba bacuze n'ibipapuro byo ubwabyo iyo ufashe no ku mubiri wabyo wumva kanyerera karanyerera ariko inoti isanzwe ni ukuvuga ngo inoti urayifata nubwo wayizingazinga ukayinaga hari uruzareba inoti ikiva muri banki urayizinga mu kanya ukabona irongeye wanayizinga gutyo wayihina ugasanga ntayafite umugongo ariko biriya bipapuro biriya bicupuri bavuga niyo urayizinga ugahita ryarangira igahita rivaho rirasaduka abo rero ni abantu bagenda bateka imitwe bagenda bayigana kugira ngo kandi kugira ngo ajijishe aragenda niba yiganye inoti ya bitanu akayitanga nko kuri butike akagura wenda akantu ka 500 kugira ngo niba mugarurira baze kumuha amazima bine 500 mazima arababibye urumva rero hari uburyo butatu bugaragara muri ibi bikorwa hari abayakora bakagenda bagakora biriya ari amafaranga y'amigano nyine nk'uko tubivuga hari n'abayakwirakwiza ugasanga we niba yanabikoze agatinya akavuga ati buriya baraza kumenya kuko abenshi usanga ashobora no kuva hano i Kigali akajya aho batamuzi akajya nka Musanze akajya nka Muhanga akajya nka Huye kugira ngo niba aramuka bamumenye bataza niba aramuka babonye ko ari amahimbano kuko ashobora kuyagusigira akagenda yakwibye uramukurahe nicyo kibazo nawe arajijisha rero akajya kuyatanga ahantu kure niyo mpamvu usanga hirya no hino tugenda dusanga hari aho bafatanywe 300, 350, 400 noneho ba bandi bayakora bari muri kategori yabo hakaba n'abandi bayakwirakwiza akakubwira ati noneho ratifa hari aya mafaranga mfite hano mfite akamashini kayakora ngwino wo kaza muri diri yego umfashe tugende tuyavunja hirya no hino ushobora kuyabitsa hariya ayabitsa kuri konti ye cyangwa se ku ntoza ugasanga bamuhaye noneho amazima n'undi ye yahaye umu agent cyangwa undi muntu kuri banki amubikira amazima ubwo urumva ko wawundi aba afite ka kazi ko kugenda ayakwirakwiza ahantu hose hakaba noneho n'abandi bashobora kuyonona ugasanga bayangije abafata nk'igicera akagihondagura ugasanga ntikigifite ntuza forume nabyo ni icyaha kirahano kuko ntabwo hari n'abayafata bakayacagagura urumva amafaranga burya bavuga ko ibi byaha bikorerwa ku mafaranga ari ibyaha bihungabanya ubwizere bw'igihugu
kuko n'amafaranga nayo y'igihugu ntabwo ari y'igihugu kandi ari presidenti ahagarariye iyo rero yatesha agaciro ni igihugu uri gutesha agaciro iyo abantu bari kuyigana n'uvuga ngo naye amafaranga asanzwe aba ari guta agaciro icyo gihe rero niyo mpamvu ibi byaha biba bigomba guhanwa kugira ngo ababikora bose ba babicikeho abo rero nabakora amafaranga ndetse n'abayakwirakwiza narindi bo ndibaza ngira ngo twana bivuganagaho ni gute umenya ayo mafaranga tuvuga wenda ngiyewe mfite boutique ntago mfite ubwo bumenyi bwo kumenya amafaranga y'amahimbano n'atari amahimbano ni ryari nagiye mbona mu ntara zigiye zitandukanye Nyanza Rwamagana mwagiye mufata abantu ni iki gituma mugera gufata ba bantu cyane ko mutazana amafaranga bayakorera cyangwa se bayacurira nabo ngabo ba distributeur bayo muba mutabazi noneho nizihe tactique mukoresha kugira ngo mufate ba bantu no kuvuga ngo byose bihera ku makuru duhabwa na bafatanye bikorwa twakwita abaturage cyangwa se abaturarwanda muri rusange iyo ahuye nayo mafaranga yamigana no kuvuga ngo bashobora kumuha inoti ya 5 cyangwa se akaba ya yamusigira ari menshi hari icyo yaguze muri icyo gihe wayamuhaye we kaza gusanga ari amahimbano ni ngombwa kwihutira kubimenyesha urwego rw'ubugenzacyaha cyangwa se inzego z'umutekano ziri hafi ye kugira ngo mu maguru masha bashake wa muntu abenshi ari igihe bakunda gufatirwa no kuri banki ugasanga umuntu avuye hano i Kigali yafite nk'amayero kuko ayiganwa gusa ntabwo ari amanyarwanda harimo n'amanyamahanga amadolari amayero n'iki kuko nk'ubushize hari umuntu wafatiwe Nyanza afite inoti ya 20 y'amayero arava hano akajya ayakorera i Kigali akajya kuyafunja hari abatamuzi ajya muri banki arayatanga ariko jera wa banki yarebye abona ni amahimbano kuko baba batuye babona yakira kuko baba bayakira ahita ahamagara ribu baraza mu kanya bahageze bamufashe yerekana umuntu w'i Kigali uyamuhana kuvuga ngo yahoraga agenda yajyana yakwirakwiza noneho uriya nawe baje kumusanga nandi agera nko muri 200 uwo ngo nundi w'inye Kigali ituye yego uriye urumva ko haroba uraho ashinzwe kwirirwa abifotoza agira gute abicura noneho akaba nabandi bagenda bayavunja bagenda hirya no hino kugira ngo bayakwirakwize abo bose iyo abantu batangiye amakuru ku gihe wa muntu wabikoze arafatwa niyo afashwe nawe yerekana wabikoze hariya rero haraho warubaje ngo umuntu yamenye ate ko amafaranga ari amahimbano iyo bayamuhaye mu by'ukuri nk'uko twabivuze amafaranga ariya asanzwe agira ibimenyetso biyaranga agira n'akagashumi tujya tubonamo hagati ushobora no kunyura mu note ushobora kurebamo gutyo ukabona kamanuka bariya yo bigana ntibashobora kugakora ntibakabona urumva rero niyo uyakozeho mu ntoki gutya urayumva ukumva n'ibipapuro ntabwo ari inoti zisanzwe ariko ni noti imeze nk'agatambaro ifite umubiri usa n'ufite nk'ubwoya mu gace ariko butari bwa bwoya buhagaze ariko usurumva ko nta kantu kari soft iyi noti imaze iminsi ikora maze nk'ukwezi mu ntoki z'abantu zigiye kuzenguka ikugeraho yaratuje imeze neza ariyo mpamvu burya badusaba no kuyafata neza si ngombwa ko tuyazingazinga si ngombwa ko hariya bintu ni bibi cyane bacuruza amakara bafata amafaranga ubiteho wenda naho bari gukorera ahantu akorera n'uburyo ayakira ubona nk'umuntu wakira senksa atandukanye no muri banki wakira za 5 5 5 yego urumva rero abo bose barasabwa kuyafata neza kuko niyo mpamvu usanga no mu beneri dusaba iyo maze ubona yakuze badusaba ko tuyasubiza kuko iyo yajyanye kuri banki baguha amazima yego mashasha kugira ngo utaza kugitiranya na yayande abantu bari kugenda bacura bakora okay ku buryo bifasha muri wa mutekano wayo nawe noneho bikakurinda kuba wagira wafata amafaranga uyitiranya uvuga ati wasanga ari uko ari inoti ishaje kuko iyo amaze gusaza n'ubundi ava muri circulation noneho bakaduha andi mashasha ariko mu by'ukuri urabona nko muri iki gihe niyo mpamvu buriya banadusaba ko tutakomeza gukoresha kugendana amafaranga ikoranabuhanga ryaraje riratworohereza nubwo baba batekamo twaba babyihisha inyuma bakajya batwohereza za mesaje ariko iyo twirinze neza tukazigama wa mubare wacu w'ibanga tukirinda kujya kuri ntoza ngo mbikuriza
hari abantu bakunda kugira iyo mico akagenda akayiha uriya mukozi usanze hariya ati rwose akanamuha n'umubare w'ibanga yambwiye ati wenda kwizera uru muntu ariko hariya ushobora kubika amafaranga yawe neza kandi ugahaha nta kibazo ufite nta n'ukubona ngo abone umufuka wabyinjye cyangwa nawe umuntu ushobora kuba yagutega kuko ubu ngubu byaroroshye ubu hariho uburyo bw'uko amafaranga yanjye mfite kuri banki amaruka akagwa muri telefone yanjye muri mobile money akagwa muri mobile money aba nayishyura birandinda kugenda na wa mugana amafaranga menshi bikarandaye ukunda n'abantu baba barantega cyangwa se bakaba bananturira bampa amafaranga aba rero batubura cyangwa se bigana amafaranga bigeze kugira igihe baba benshi bibana ngombwa yuko wenda mwafashe ingamba zirenze izo mwafataga mbere cyangwa umwaka ushize ujya kurangira hariho umudamu wigeze kwiyahura kubwo kuba yaratuburiwe agahabwa amafaranga ibihumbi 200 nabirenga yandika icyeta cy'asezera umugabo wamusigiye n'urinjira avuga ati nakosheje ahemutse bantuburiye ibyaha byo kuba abantu bigana amafaranga cyangwa se bayahindura biri ku kiye kigero cy'ubungu ntabwo twavuga ko bikabije cyane kuko nabafashwe usanga afatanywe inoti ya 5 afatanywe ibihumbi nka 20 ntabwo kandi si kese zihora zigaruka cyane usanga aho mu kwezi kumwe 2 usanga wenda twakire nka kese 4 mu gihugu hose cyangwa 5 ariko nizo ntabwo ari nkeya kandi ziteze igihombo kuko byose biba byangiza niba umuntu yarafite amafaranga ye yagombye kugira icyo yakoresha undi muntu akamwihisha inyuma akamuha amahimbano urumva ko bamudindije yarafite 5 yarafite ibintu yagomba kugurisha 5 aguhaye 5 aguze ikintu cya 500 umuhaye 500 usigaranye 5 bya fake urumva ko buryo biba bifite ingaruka uko kese zaba zingana kose ariko zifite ingaruka bifite ingaruka ku bukungu bifite ingaruka ku mibereho kuko twumvise ko amafaranga ari bya bindi bidufasha mu mibereho yacu ya buri munsi iyo rero tutayakoresheje neza iyo tutitonze ngo tumenye ese amafaranga umuntu yampaye ninde ayo mafaranga ni mazima ayo mafaranga ese ko mbona nagize nayagezeho amakenga noneho ubu biroroshe ko badusaba ko ahantu hose wajya ushobora guhaha ukoresheje buriya buryo kuki atari bwo buryo twakoresha kugira ngo twirinde ibintu byose hari abantu bakituzonze bagifite amafaranga bagendana mu nzira nimba bazayavana mu nzira uribuka cyagiye cya kera abantu basaba guhindura amafaranga amwe ya kera ariko yarakuze oya ndavuga aya yarasanzwe ndavuga nyuma ya jenoside yego abantu bakomeje usanga akayabika ugasanga ntabika muri banki arayahisha akayagumana urumva amafaranga iyo nabitse mu rugo nta mutekano buri yufite imbeba n'ifuku n'isiha biba bimubira rwose urumva arangirika imbeba ziraza kuko urumva hari ababitse haragenda mu ihembe cyangwa ahantu furitse rwose ibyo byose birayangiza urumva hari bwa bukonje buri buza kugeramo hari imbeba zishobora kuza kuyarya no kuyacagagura uburi kuyangiza no kuyiba biroroha nta n'ahantu ujya kuvuga amafaranga abaye ibyo mu gihe wabitse mu ihembe none se ubwo mbwira ubu uzavuga ngo bakwibye miliyoni warubitse mu rugo gute ese ko hari banki urabuzwa n'iki kujya kuyabitsa muri banki ushobora kubitsa no muri banki kanakungukira hari abantu batizera buno buryo bwo kubika muri banki bavuga bati umuntu nashyira amafaranga ye muri banki bajya badukatakata ko bishakiye cyangwa se ko bagomba kudukata kuko hari umuntu uvuga uti nimba mbitse miliyoni muri banki nyuma y'imyaka 5 igumi biri miliyoni ntibiriho n'igiceri cyongere cyangwa se cyanavuyeho ariko wareba n'imikorere ya banki eza barakungukira cyangwa nudakoresha nugadudakora ya muvuma kuko abenshi baribeshya hari ukubika muri banki uvuga ati ni konti bloke ntago muri muvuma akaba no kubitsamo uvuga nti arinjira sohoke yinjira sohoke kandi koko amafaranga bagomba kwinjira gasoka kugira ngo banki nayo ibone uko gira gute ibone uko ibaho rero abantu bakavuga bati nyahaye banki araba yagira ikibazo ntibumve neza kuvana amafaranga mu ihembe ari naho bahora n'ibibazo bigiye bitandukanye ariko amafaranga yabo yabasha kuba yakwibwa cyane hari abantu bagifite wenda ni bakeya ariko bagifite iyo mico yo kubika amafaranga usanga ni bake n'abakuze na wenda ariko iyo wabikije muri banki ushobora kuyabika nka bya bindi bavugaga banki akaba konti bloke arakungukira harakungukira ikindi kandi uha mutekano wayo uba wizewe nuvuga ngo nta cyubutinye kuko ikindi iyo ushaka gukorana nta muntu ushobora gutera imbere adakorana n'ibigo by'imari ntibishoboka cyangwa se n'amabanki nuvuga ngo ushaka gufata inguzanyo wari ufite miliyoni ko nibabona uri ufite uburyo ubitsa ubikuza barabona ko hari ibikorwa ufite n'igihe cyose ukeneye kuvuga ngo nkeneye kubaka inzu ntabwo amafaranga yose uzayabona
rimwe cash ariko ushobora kugera banki ukababwira ati dore maze imyaka 5 dukorana kandi murabona mvuma za konti yanjye mungirira icyizere rero ndashaka miliyoni 30 akabaye guha kandi nta yifitemo kuko wowe uba warakoranye nabo kandi baba kwizeye yuko bagufite ibyo ngibyo rero biroroha ati uyu mwaramutse Latifa tsuhuriza n'umutumirwa uyu ni Jado umushuti wacu herere igikondo ati nibyo koko abigana amafaranga barahari hari no muhura afite amadolari akakubwira ngo muhemake ugiye kwivunjishiriza uburero urumva nibya byarari ry'abantu kwifuza gukira none se afite amadolari niba afite amadolari kuki watajyaho bavunje kuko za forex bureau ziri hirya no hino none harakubwira ati mpa make ajya kwivunja uwo muntu ushaka gukiza banza we ubwo abuza abandi bavandimwe be cyangwa bene wabo bafite ibibazo by'ubukene cyangwa by'amafaranga yakwihereyeho aje kugukiza wowe ni muntu kibanza umwibazeho kuko niho abantu bahera bambura abandi kubwira ati ngaho nguhaye amadolari 500 mpawe wenda 100,000 kandi uziko amadolari 500 wenda ari mu 500 100,000 ujye kwivunjisha nta mwanya mfite uko niko abateka mutwe bakora abo tugomba kubirinda no kubitondera ari ikintu nabonye avuze forex biruranye butsa ikintu nabonye ibintu by'amadolari ku isoko hano ntabwo abantu bose tubyumva kimwe kuko ugaturetse kuba wenda rigenda rihinduka rigenda rigaruka ariko amafaranga y'amadolari niyo yashyiriye umuntu muri forex bureau arakubwira ati nta amadolari ifite cyangwa se aya ngaya wenda yo muri Amerika ntabwo ndimo ndayakoresha ndimo ndakorana n'amayero ibintu by'amadolari wenda tugatse ku mafaranga bikora bite kuko nge simbisobanukirwa ubundi hano mu gihugu hagati sintekereza ko amadolari tuyakoresha cyane ariko ku bantu baba bakeneye gukora ingendo akeneye kujya kurangura wenda Dubai cyangwa se akeneye kujya mu Bushinwa kurangura ashobora gukoresha cyangwa afite imisiyo y'akazi hanze ashobora kuba yari afite amanyarwanda akayavunjamo amadolari kugira ngo bimufashe kugira ariko ntekereza ko ku bandi basanzwe niba ngiye guhaha ibirayi nyabugogo ntabwo zitwaza amadolari dukoresha amafaranga y'amanyarwanda n'amasoko atangwa mu bigo bya leta kenshi usanga ahishurwa mu manyarwanda kuko niyo mafaranga mu gihugu tuba dufite dukoresha ariko hirya no hino usanga ku mupaka wenda abajya muri Congo abajya Uganda abajya Burundi hano duturanye usanga mbere yo kwinjira muri cya gihugu kuko niyo mafaranga uri bukoreshe uri yavunje uyakure mu manyarwanda bashyira mu mafaranga ya kiriya gihugu niyo mpamvu yaziriya forex bureau kugira ngo zijye zifasha abantu mbese kuborohereza mu kuvunja amafaranga y'amanyamahanga kugira ngo abe yagira ariko hari abantu bagira iyo mico yo kuvuga ngo agiye kuyakura mu manyarwanda ayashyira mu madolari ngo abika ubyibaza ese n'uyabika mu madolari nibwo ari bwunguke kuruta uko wayabika kuri banki urayakoresha iki ayo madolari urajya kuyahahisha iki kuko ari gira gutya akavuga ati amadolari ntakunda guta agaciro amadolari ntagata agaciro cyane ariko arahinduka ariko si ibibaza nawe idolari rimwe uyu munsi cyangwa amadolari 100 nyuma y'imyaka 5 cyangwa ingaya zakomeza cyane ntibujya wumva se ku isoko ry'ivunjisha ko bavuga ngo yamanutse yazamutse aho niba ari ikintu kitari stable ni idolari yego ariko ntekereza ko abantu ari byo bagombye kwitondera bakajya bayakoresha mu gihe ari ngombwa ariko akenshi tugakoresha amafaranga yacu yo mu gihugu ariko nabwo tukirinda kuyagendana kuyakoresha kuyahoza mu ntoki yego kuko baratworohereza iterambere riri kuza sinzi impamvu tujya yego igisirimu kiravuna kiravuna byo ariko tugomba kujya gusanga kuzamuye telefone nkabuke abakecuru ntabwo bashobora kuba abana byumva bite we amafaranga ye abafite uburyo hari umuntu rero umbajije ati se amafaranga ashobora kuba expired atagaciro se tunkayo yacu y'amanyarwanda mu gihe runaka amafaranga yaba yatagaciro amafaranga atagaciro iyo byagenwe na banki ibishinzwe ndavuga banki nkuru y'igihugu ariko ntabwo yatagaciro ngo uyabitse ngo akomeze agire niba rufite inoti y'igihumbi cyangwa ya 5 sinzi ibyo yita gutagaciro ni kuvuga ngo amafaranga umuntu yari afite hashize imyaka 2-3 banyiravuze itaya amafaranga ntakiri ku isoko oya bibaho rwose na mbere yuko babikora bayanayahindura barabivuga bakanyuzaho amatangazo bakagaragaza amafaranga agiye gukoreshwa bagasaba babandi bose bayafite ko bagenda bayazana
uko buhoro buhoro ntabwo uwo munsi bahita bayahagarika murabizi so ubwa mbere amafaranga agenda ahinduka mu gihugu turabizi twese tumaze kubibona baravuga ati inoti ya 5 kubera wenda kuko igihe imaze hari indi tubona bishobora kuba bigize hari ubundi buryo bwiza dushaka ko bukorwamo kugira ngo turinde abantu ko bayigana bakaba bakora indi noti iyo noti iyo noti sohotse ntabwo ya yandi yose twari dufite ahita atagaciro ahubwo tugenda tuyabitsa buhoro buhoro tuyakura amuyo twari dufite kuko amafaranga menshi tuyakura mu bacuruzi yego ngo bo iyo bayasubije kuri banki bakatuzanira mazima twebwe ba rubanda rugufi zasirikira cyo tubona n'undi niza amafaranga abarigize abacuruzi yego niyo ugiye kuri banki wari ufite ya yandi agiye kuva ku isoko baguha noneho baraguhindura bakaguha amashasha kandi niyo bari gusohoka andi yo bakayahagarika okay tugarutse rero kuri ibi byaha kwirinda bino byaha byo guhindura amafaranga cyangwa se no kwigana amafaranga itegeko ribivuga hehe itegeko rwose riribahana rihana abantu bakora bino byaha kuko rifite n'ibihano biri hejuru cyane baravuga ngo ni itegeko rihana ibyaha muri rusange ingingo ya 269 ivuga kwigana guhindura amafaranga cyangwa ibyitiranwa nayo cyangwa kuyakwirakwiza yego uvuga ngo umuntu ashobora kuyigana kuyakwirakwiza ibyo byose birahanwa yego hano turebye itegeko riravuga ko umuntu wese kubw'uburiganya wigana uhindura amafaranga y'ibiceri cyangwa inoti akoreshwa mu Rwanda cyangwa mu mahanga ibyakwitiranwa nayo impapuro zifite agaciro k'amafaranga y'igihugu zashizweho umukono n'inzego zibifitiye ububasha ziriho tembure yayo cyangwa ikirango cyayo cyangwa izindi mpapuro zikoreshwa mu Rwanda cyangwa mu mahanga uzana cyangwa ukwiza mu Rwanda izo mpapuro nizo noti aziko ziganwe urumva babandi twavugaga hari umuntu uziko amafaranga yiganwe hari ushobora kubigwamo atazi ko bayiganye akaba noneho nubikora abizi neza ko abenshi ari n'igihe bayakorera hanze bakayazana mu gihugu kugira ngo ko hariya baravuga ati nituyakorera hariya nta uri bubimenye wenda cyangwa biborohere kuyakora kuko hano bavuga ati ni ntangira kuyakora amafaranga wenda hari umuntu utanga amakuru bagahita bafata ngiye guhonda barahita babyumva none akayakorera hanze akayazana ayakwirakwiza icyo gihe iyo babihamijwe n'urukiko bafungwa cyangwa se bahabwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 hagati y'itanu n'irindwi urumva rero iyo wiganye amafaranga iyo wakwirakwije ushobora gufungwa iyi myaka ibaza imyaka wari ufite 20 ukava muri gereza ufite 30 na alo btn aramutse neza amahoro yego manira ro herereye yego igitekerezo cyawe igitekerezo cyanjye nifuzaga kumenya nifuzaga kumenya nimba nta kanya nyine ko kuba umuntu yatajya nk'abantu kuri radiyo cyangwa televiziyo uzaduhamagara ejo mu gitondo saa moya saa mbiri rwose uzatashye yego nawe umunsi mwiza turatumika yego hano rero baracyatubira ko umuntu wese wihesheje cyangwa wakiriye amafaranga y'ibiceri cyangwa inoti azi neza ko yiganwe abizi cyangwa yahinduwe nubwo ataba umwe mu bayakoze yego sibyo abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko nawe urumva ko we kuko ayakiriye abizi noneho azi ko bayiganye we ahanwa hagati y'umwaka umwe n'imyaka 3 y'igifungo urumva ko nawe noneho bakaza no kutwereka abonona amafaranga bya bindi twavugaga bafata nabi bakayacagagura bakayatesha agaciro ugasanga icyari igiceri cya 50 ntabwo umenye uko gisa aba nabo iyo bahamijwe n'urukiko bafungwa igifungo kitari munsi y'amezi 2 ariko kitarenze amezi 3 ubwo ni nk'akanyafu baba kugira ngo abantu bikosore amezi 2 akabiri buryo yamazemo kubyo amafuti yawe ese amafaranga murafite ufashe inoti urayiciye ufashe igiceri ufite ikibazo mu mutwe abandi barayabuze uri burahonda ni ikibazo gikomeye
abunga abona aba nabonona amafaranga abona amafaranga abunga abona icyo gihano bahanishwa nabonaga rero hano hari mu bice bigiye bitandukanye hari abantu bagiye bafatwa ese aha ni muri uyu mwaka 2020 kuva mu kwezi ubwo ngo ngo ni umwaka kuva umwaka utangiye mu kwezi kwa mbere kugera muri uku nguko kwa 9 hari abantu rero bagiye bafatwa na gembo na mwanyanza uwitwa niwe mubyeyi Delphine w'imyaka 24 bose nkuko tubivuga abenshi n'abantu batoya urubyiruko bari rero nibo babifuza bya bindi tuvuga umuntu araje akubwira ngo akora amafaranga ntabwo ari banki nkuru y'igihugu warangiza ukamukurikira ukamufasha kugenda uyakwirakwiza aguhaye akazi hari umuntu ugira gutya akabona ngo umuntu afite akamashini gakora amafaranga bariya abantu bakamashini bigenda bite byose nta nubwo ari akamashini kuko akamashini gakora amafaranga ubundi ni bene ntabwo ari no kuyagira kuyakura ku isi hello oui allo urabanza uhoze umwana ubundi uduhamagare uti rero imashini ikora amafaranga nimwe ni banki ntabwo ari umuntu ugira mu cyumba cye hariya watangira hondagure agenda kata ibipapuro ne nimakasi cyangwa niki cyangwa ajye muri mu mashini printing ibintu bifite ibara ry'amafaranga abo ngabo rwose ayo sa mafaranga iyo rero ashutse akenshi bashuka babandi b'urubyiruko yego nabonye n'abana bafite imyaka 24 34 ako nabonye mu wa 54 warwamagara urumva bose ni abantu bifuza bya bindi yanyuta y'amafaranga baba bafite baba bifuza kugira gukira vuba urabona nk'uyu mwana wa Kicukiro iradukunda Emmanuel wanda kumwaga imyaka 18 yafatanywe inoti ya 5 y'inyiganano uwitwa rero Nyirasengimva Emerita uyu ni umu agent wa mobile money avuga ko uregwa yaje ambwira ko amubikira amafaranga arabyemera maze rero amasuka nibwo uregwa yamwishyuye inoti ya 5 amaze kumwishyura yahise abona ko ari amahimbano ni ukuvuga ngo araza akamubwira mbikira kandi yandi electronic ambikiye uyu nguyu Emerita ambikira amazima cyane mu bicupura afite amafaranga afite niba ari 200 ku munsi dore ko abantu bakenera amafaranga menshi abafitemo 5 bya fake abo rero ni ngombwa kubyitondera no kubyirinda cyane kuko umuntu niba je afite amafaranga akakubwira ngo mbikira cyangwa se akubwira ngo ngaya amadolari ijya kuyavunjishiriza none se we kuki atajyayo harya se wonyira amafaranga niyo nyira amafaranga kuki se yumva yawe yaho rero abantu bagomba kujya kuko abateka mutwe muri iyi minsi usanga bakoresha amayeri menshi basanga uyu munsi bahinduye afite bwa buryo uyu munsi akoresha kugira ati mbikira cyangwa se ya kumvunjishiriza hariya gutyo kugira ngo we amuveho bya bintu byo kuyobyubura ari kugira ngo niyo uzamuka niba afata bafata uriya kujya kumenya nkanjye baya guhenda bamaze kwambuka icyo gihe rero wafashwe ni bya bindi wabazaga kare ngo iyo wafashwe wakiriye amafaranga y'amahimba no wenda utabizi yego uhita werekana waya guhaye nkuko nyine uyo mobile money yabyerekana ariko wa wundi wayakiriye azi ko ari amahimba no washaka ngo za nyungu araruca karone rwose ntashobora kumukorera icyo gihe urumva ko ahanwa niyo mpamvu itegeko nawe rimwe bari mu hano wowe aba yabikoze abizi yanabigambiriye ko buriya niyo mpamvu banki nkuru y'igihugu ibidusaba rwose abantu gushishoza gukunda n'amafaranga twaye agaciro ko abenshi turayakunda ko ntabwo tuzi kuyamenya ngo tuya detecting none se wayakunda ute wumva ko ari kugufasha ariko bakubwira kuyafata neza kutayagenda naho ugiye hose kutayakoresha cyangwa kuyangiza kuyonona uzi ko ari niba ushonje niba ufite amafaranga uragenda ukarya niba ukeneye icumbi ufite amafaranga uraribona niba ukeneye urugendo kuvuga ngo uva ahantu ahuye nta kindi ukoresha n'amafaranga uretse kuki abantu bajya muri ibyo bikorwa byo kuyangiza kuyatesha agaciro kandi bazi inyungu badufitiye kuko amafaranga burya ni ubuzima amafaranga ni ubuzima niyo dukoresha umunsi ku wundi ese ibi bihano watubwiye birarebana ba bandi tumaze iminsi tubona babatubuze wa wundi uza akagutera nimba ari feye nimba ari maji nimba ari iki akaba bizi yuko uvuye kuri banki ufite amafaranga wowe noneho ntabwo ukora amafaranga
waraza afite ibipapuro akubwira ibintu jiburi use nkuhugaho gatoya noneho nugera mu rugo usanga cyangwa amaze no kurenga n'umutaro bya bindi wari ufite uzikora amafaranga usange ni ibipapuro bizingazinze cyangwa se nagafuka ubugari cyangwa se n'ibindi bintu aba bantu twagiye tubabona mu bantu bavuga ngo bafite ngo ikintu cyanditseho ngo nimeze nk'izazahabu aho batuburira abantu n'abantu bavuga bati ngiye nakubonye imana yakunyeretse ufite ibi nibi nagufasha mu by'ubuntu ubu akira kano kantu kabike nkuko ari kuri tararenga abo ngabo nabo bariya ni babandi twita abantu bambura iby'abandi bakoresheje uburiganya kwihesha ikintu cy'undi cyangwa se hakoresheje uburiganya abo na nabeskuro nkuko dukunda kubivuga bo bagenda bagashuka abantu n'abantu babivuga nkuko mwari mubivuze ngo umenye baba bafite feye ngo bafite imiti nta miti bafite ariko wowe ntabwo baragushuka batuburiye abantu benshi bakituziranye menye baratsimbutse ariko umunsi kundi twakira ibyo bibazo cyangwa se uko umuntu akubwira ati ngewe babatubuze nange bari bangezeho ni ukuvuga ngo bariya nta miti bagira gusa ni kukwegera akagushuka akakwereka inyungu uri bubone abantu buri ya buri gihe nicyo tuba dukangura abantu kwirinda kumva ko ugiye gukira ubyo ako kanya nta ni ibintu utakoreye ntiwavunitse ntiwagize gute wihutiye kumva ko umuntu arakubwira inyungu akaba ari zureba gusa ariko ntiwitonde ngo ushoze wibaze ese izi nyungu koko zinyuze mu mategeko yego niyo ari ibintu ajya kukubwira ngo zahabu zahabu se igenda igurishwa ku muhanda arafashe igicupa ashyizemo ntuzi arakubwira ngo ni iyamake iyo iyamake se kuki itahenda kandi ari zahabu ifite agaciro ese we yanze izo nyungu we ntibyamubera babanda kubwira ati nkohereje mesaje nyamuneka amafaranga arayobye kandi rwose nari nyohereje kwa umuntu uri kwa muganga ni iki abantu baratuzonze nubwo twabizanye muri ibi byo gukora amafaranga ariko nabwo ni ubwambuzi bushukana ku buryo iyo akohereje mesaje udashoje urayatanga kandi mesaje ya mobile money isanzwe iriya iba yanditseho M na money urumva ni mobile money cyangwa bya bindi bita momo ari kuriya wiga wakoresheje mesaje haza nomero ni mesaje isanzwe nk'uko ubona ni ibintu umuntu yandika nk'uko wanyohereza mesaje nkayibona yego ni cya kindi aterura akacyandukura noneho akacyohereza ntabwo haza urumva biroroshye rero kubimenya ku buryo abantu babimenya bakabyirinda bakajya bashishoza umuntu akohereje izo nyungu ari kukwereka mbere banza wibaze izo nyungu kuki ashaka kuzigura kuki zitamuhereyeho ese ni njye azi ngo yagiye araza kukubwira ati dore tugiye wenda mu ntara ariko mu nzira hari bariyeri birakomeye muzane amafaranga umuntu wese ufite amafaranga nazane tuyamubike bagenda bizengurutse hariya uretse ko ubu bagiye bacika ugasanga nyabugogo kuri gare agenda ati akusanya amafaranga birakomeye hariya muzane amafaranga tubahe aha shoferi ayabike niturenga bariyeri hari impanuka yabaye hariya bari gusaka abantu bose bari gushakamo umuntu ko bashaka umuntu bashaka amafaranga barashaka ati hari ahantu hirya amafaranga umujura niyo bari gushaka ubwo nicyo ababwira avuga ati rero shoferi we tuyamubikije byaba ntabwo we bamukeka ngo ari kuri vora noneho nituvayo turaza kugira ubwo iyo mumaze kuyakusanya warasigara ntabwo mujyana muri iyo modoka ntabwo agenda mukomeza muvuga ngo yahaye shoferi nawe wasanga ari ibintu bibereye inyuma y'atabizi niyo mwarimu ugiye huye uhagera muhanga ati dusubiza amafaranga ndabona ya bariyeri atayahe ko mwishyuye mwishyuye tike ntabwo tike mufite ati hari umugwi konvoyeri cyangwa umuntu wanyu wawe ubwo bayambaye n'agapira ka ajanse abo bantu bose ni ukubitondera bari babandi bohereza mesaje z'icyuka ari abaduha amafaranga tujye tumenya ngo ni bande ese kuki iyo zahabu adashobora kwiheraho ngo akire abo barwaje abantu kuki ariho amafaranga yobeyeho atagiye direkite abo bantu bavuga ngo hariya hari ibyuma bakeneye ku kibuga cy'indege bari kubaka
none se hari naba muri ku kibuga cy'indege gibariko bakacyabugesera ngo muri stock ngo muri stock akubwira ati dore hari ariko yanyuze sinzi cyo bita ngo ni hari icyuma bita ngo sinibuka izina bakita no kugira ati rwose abantu bari kubaka hariya iki cyuma bagikeneye kandi akakikwereka ubwo gahita aguteza umuntu uri guhamagara kugira ati ariko se kutinda kukigeza hano uragira ngo abandi bagutange urumva rero abo bose ni abantu bateka imitwe kandi biroroshe kubirinda icyambere ni ugushishoza icyo baba bashaka kandi ni amafaranga iyo wahaye umwanya iyo bateze amatwi ubwo biba bikurangiranye nibwo ukanguka none bakavuga ati uziko za family ziragiye nuko bavuga ati uziko ba bantu bagira imiti ati nkangutse amafaranga yagiye kuki udakanguka mbere cyagiye utabanza kumwibazaho ne baba bafite wa mutima cyangwa se yamvugo irimo sandi nabacuruzi irimo maranga mutima naje gusanga bari abantu ari abacuruzi ariko ibazi iyo mutahuye rero uburyo gutuka no gutukana n'abafite experience iyi nuko ngo abayabonye ko umugambi utageze wowe iyo ubaye smart nkawe cyangwa iyo ubaye munyabwenge nkawe arakwiyereka ariko araguhamaga kugira ati ngiyewe ndi umushoferi w'itaxi ariko ngo rahanga hamwe bugesera nagira ubuntu ntwara abantu bahanga ariko barashaka store keeper cyangwa store manager kandi ndakwemera mu bintu wize nibyo ngibyo birimo ariko iyo ukomeje amugandi kumuha umwana mukaganira mukaganira birangira harayo ubanje kugera gute harayo ubanje kohereza kugira ngo wa muntu akuboneremo wa mwanya byihuse btn allo allo oui gabanya volume ya televiziyo yawe twumvikane yego herereye damu yego igitekerezo cyawe Telefone yawe yagiye? Telefone yagiye ntazi uko byagenze. Okay. Pole sana. Arakoze cyane. Arakoze cyane. Akubwiye ati kuvuga ngo nta miti hari byaramwibereye akabibona. Ubwe wenyine arakubwiye ati dore yambwiraga ibintu kubikora nkabikora. Yes. Ese uwo muntu ayo mabwiriza guha ukamwumvira ukayemera kora ibi kora ibi ninde? Ni muntu ki? Umusanze? Uwo ugomba kumwibazaho. Yego. Uwo muntu ugufitiye impuwe ninde? Kuki we yumva ko telefone yawe ariyo yabika mu gihe iye atayibitse? Allo BTN. Allo. Allo BTN. Waramutse Jado. Waramutse. Ikaze. Arabyumva rwose. Ubwo bashobora kugucucura utwari ko nanyeye byambayeho ego mura n'umuntu arambwira ati dore mba mu mashyamba yo mu mutara none natoye ibuye ibuye rero nabuze ahantu mbigurisha ubwo yari ari kumwe n'undi muntu ngo baratangira ati hari aho waturangira se ubwo cyangwa niba ufite amafaranga ukaba waritugurira ubwo naga kubaha umwanya nyine kuko nari yo nsanzwe nyitiza ibyo ushobora kuba bagutuburira ariko muri kumva kuko nanjye bari bamaze kubinyumvisha iyo baza kuba bafite amafaranga n'anabizi mba narabyemeye arambwira ati rwose ibyo bintu nanjye by'amabuye y'agaciro sinjye mbimenya mwebwe mugende mujye bariya muri parikingi siteriyeza bari batarahasenya mugende mushake ni waba abahinde bayagura mujye kugurisha bacika gutyo ariko muri kumva
nkunda kuba nanjye ni umuntu ushaka kubona ubukire vuba wa munga niwo mutumirwa manarahise nemera avuga ati reka mbahe make yanzunguka nimutyo ubundi bigenda iyo umuntu babanza bakamwumvisha uburyo agiye gukira vuba nawe wakumva ko kuko yari imari uzungukamo ukahita twatunge twawe dukeya nyine tukaba turagiye. Okay, urakoze cyane Jado. Ego nawe umunsi mwiza. Cya cyuma rero ngo bakita rurema nibari no mane bari Josepha kwa mu Faransa ati rero niko cya cyuma bakita. Ngira ngo rero dusoza watugira inama ni iki twakora kugira ngo twirinde icyaha cyo kwigana cyangwa se guhindura amafaranga cyangwa se kuyakwirakwiza. Icyo dusabwa nkuko twabivuze mu kiganiro nuko icya mbere tumenye amafaranga yacu dukoresha tukayamenya tukanayafata neza tukanayakoresha neza. Ikindi mu gihe cyose turamutse tumenye uko umuntu yaguhaye amafaranga y'amahimbano cyangwa se yaguhaye amafaranga y'amiganano ni ngombwa kwihutira kubimenyesha inzego kuko murumva ari uyakwirakwiza ari uyangiza bose cyangwa kuyonona bose barahana. Yego, niyo mpamvu dusaba ko abantu bagomba gushishoza umuntu na twitabire n'ubu buryo bw'ikoranabuhanga amafaranga ntituyagendane. Buri gihe usanga ufite inoti zuzuye umufuka cyangwa ufite ambaraje yuzuye amafaranga ari ibintu cyangwa se kuyabika mu rugo ni ngombwa ko tuyakoresha mu gihe cyangombwa hanyuma mu gihe cyose tubonye umuntu duhaye amafaranga y'amahimbano twihutire kubimenyesha kugira ngo ba bantu bafatwe bahanwe maze cyacyaha gicike burundu. Reka rero ngushimire cyane kubw'umwanya waduhaye ariko ku murongo wa telefone mfite umuntu. Allo BTN gakeye ndabashimiye ko icyo kiganiro muri kunyuza kuri televiziyo. Urakoze cyane. Nitwa mu Rwanda cyuka Pacific. Yego Pasi. Najya ngo mbabaze. Hari ikibazo nanjye naje kujya ko tunako cyece ku mafaranga. Njya kubijyamo uburangaye kutamenya na nimero ya RIB ku buryo umuntu yanyamagara agize ikibazo. Yego. Najya ngo wenda mwamaga nimero ya RIB umuntu yakongera kugira ikibazo akayitabaza kuko nabonye byamvire n'ibintu nabyo ndaca bikurikirana. Bafashe ku ngufu. Okay, urakoze cyane ngira ngo rero. Nomero twayimuhara umurongo utishurwa wa telefone 1666 ashobora kuwiyambaza igihe cyose ahuye n'ikibazo cyangwa se hari icyaha yakorewe. Ikindi ashobora kuwiyambaza indi telefone igendanwa 0783511152. Nisubiremo 0783531652. Okay. Na wa murongo utishurwa wa 1666. Okay. Murakoze nawe. Murakoze nawe. Ngira ngo rero yabyumvishe ni ikibazo yagize ariko abura uburyo yabaza mu maguru mashya. Ati uye ti mwaramutse neza cyane ni Jado aherere Nyamata. Ati ibyo bintu nanjye byambayeho ndi muri gare ya Muhanga arambwira ngo nzane kashi umushoferi ayatubikire ngo kugite ikinyoni hari umuzungu bibye amafaranga none ngo barimo kugenda badusaka ariko naje kuvumbura nyuma naje kumuvumbura nyuma ahita yiruka nta mwanya ati nta mwanya baguha gutekereza baba bakubwira amagambo menshi ku buryo utabasha no gutekereza ntibaguha umwanya rwose babanza kukubwira amagambo meza bakakwegera ntibaguha umwanya wo kubitekerezaho. Yego. Tugushimire rero ku mwanya waduhaye ibi byaha byo kwigana ndetse no guhindura amafaranga bakanayakwirakwiza turabyumva wenda nta nubwo turi mu babikora ariko babikora nabo uko turi kujya inama ubu ngubu nabo barimo barajya izindi. Gusa ikintu umuntu twamenya nuko amafaranga tuyabona twayavunikiye tukanayakoresha yewe kanashira vuba kenshi na kenshi ariko ni inshingano zacu kuyarinda no kuyasigasira kuko ni umutungo w'igihugu ndetse ni n'igihugu muri rusange. Reka rero ngushimire ku mwanya waduhaye nshimira n'abadukurikiye ndetse n'abo twabanye muri iki kiganiro yari morning live ariko igice twahariye RIB bakatubwira byinshi bigiye bitandukanye. Ibiganiro bya televiziyo byo birakomeza gena Latifa abantegeye ndetse ndi kumwe n'umutumirwa wanjye Ngarukiye Jacques. Okay, urakoze cyane rero. Murakoze nawe. Ibihe byiza. Namwe.